Wishyura inzu yangahe? Si 30? Wibara ibyo nishyura, iriya niyo ubona. None se ababyeyi banjye simbishyura? Kandi ikindi, ntabwo nazana igitekerezo ngo ufate imwe na 500 wowe ugatanye ku mwoyo. Tujye twumvikana, wabyumvishe? Wenda natanyuka umwoyo. Uri muri gahunda, ntabwo uyiri. Njye nyirimo. Njye ngende Ariko nirebere nawe undi. natanyuka umwoyo njyewe. Ibyo ngibyo ntabwo ari rega ubu nsembuye. Uri muri gahunda cyangwa ngende nirebere undi? Genda twari, nibiba ngombwa n'umugore ngenda mucapa urushyi. Bambwiye ngo ari kurira amarira n'ubundi yiyongere mu yandi. Namukuranye namwicaye ku miliyoni nkayibona. Sibyo nakubwiye se? Tugende se? Miliyoni 2 tugomba kutatugira twagiye. Mumu man. Nta soni ugira, ubu nisanga. Yinereye se cyangwa yinyariye? Ako namwe ntimugasebye umuntu w'umugabo, nta soni agira. Winyivangira mu kazi. Ahubwo wowe winyivangira mu kiganiro. Ako uyu mugabo bite wise ninde? Umva Gashuhe. Ni boss. Gashuhe. Ni boss wawe? Guhembera iki? Akazi. Abantu bahagaze ku muryango bategereje umuntu wakwandika ibintu bafata, none wowe uri aha ngaha uri kuganira n'abantu, nibyo nguhembera? Sinzi ko n'inshuti yanjye nawe wanyu uha bazo ni iby'akazi ngo bize nyuma. Njye nkubahe mu mafaranga yanjye. Boss, n'ubugari bwaraye ku isahane. Ubwo sinzi urumva icyo umugereranyije nacyo, ariko nta nubwo ari kure yabyo, kuko urabona uyu nguyu n'ubugari ntacyo Nyuma bitandukanye. y'uko Ahubwo unyinjira akazi, uri kunsuzuguza n'imbwa zawe. Nawe arakwica ahubwo. Ariko ahubwo bose ubona Nanjye Umva nkubwire, ntawe ubura. Ngaho se nimwiteranye turebe. Wabyumvishe. Gashuhe, ntukajye Gashuhe, winginga umukire. Gashuhe. Umukire, uzi ikintu umupfana? Umukorera akazi, yabonaga bitangiye kugenda agiye kukongeza. Iyo ushatse kumwongesha ahita akwirukana akazana undi. Umva nkubwire, Gashuhe yasezeye akazi kawe. N'abakiri bakoreye bakunda kukurogesha ngo Gashuhe, batere imbere ngo tuzabigana. Gashuhe, uraza mu kazi cyane ntabwo? Yagasezeye sha. Njyewe mpamagara mu izina Nawe urasebuja burasa. Uyu nguyu ni inshuti yanjye kandi aranyubaha n'ukamara. Hanyuma genda iki cyawe, inshuti Wari yawe boss. n'umuntu utumurya. Wari Wowe wari boss. Wari boss. Wari boss Kandi kugeza ubu n'igihe utumubaho. Kugeza Kandi ubu uri boss. yasezeye. Niwe Ese ni ntabwo uri boss. kubyumva? Bite byawe wa mugabo? Bitore. Uyu nguyu yitwa Kugeza ubu Nyagasani. yasezeye. Uyu nguyu yitwa Nyagasani, boss wanjye kano Noneho kanya. Gashuhe, kugira ngo utajya ugira n'ubwoba, urumva? Gashuhe. Kugira ngo utajya ugira n'ubwoba, ujye basigamo n'utuntu ushaka twigendere. Okay, uzapfa ryari se wowe? Sinshobora, hari ideni mfite ry'urupfu.